Ariko polisi yari yaruhukije. Ntabwo. Mbese yaruhukije, yaruhukije. Umuzari ari hanze mwataka. Aheruka Peter neza cyane, aheruka kujyamo. Aheruka gukina ryari? Erija. Ku buryo ari wowe wajya kwatakisha Didi yasize Rija. Erija ntabwo. Ukayica usize Rija. Bwiza ukeneye amanota, tutabeshye, tuvugishe ukuri. Buriya nuza ari kubafasha, buriya bakoze ejo bundi. Habe niyo batanze bahogesha match y'ejo niyo batanze. Igitego cya gatatu kiba gitanzwe. Uretse n'icya gatatu n'icya mbere, guhera ku cya mbere. Fata Rija amushyira. Ese icya mbere n'uko wabona niyo. Fata. Nshaka kubiyungaho mube mu bwenge. Twakomeza agatebe. Eh? Inde? Haruna. Haruna se? Ahubwo se Haruna muri kugira saze hajyeho Ndira Mediane. Muri kugira saze ikinwe na Ndira Mediane. Muzi ko mu bamediateri batanu dufite mu Rwanda beza arimo. Haruna. Haruna arimo. Aya ntawe. None se urambwira ngo ninde umuhegeka muri Mediane? Yarashize. Ninde umuhegeka? Haruna aracyatsinda, aratsinda match. Ala, nuza ntabwo arakira disi. Keti. Ariko wa mwataka warebe ntabwo yari yavunitse ra? Faringanya yavunitse. Yavunitse. Nta Ariko nubwo ni kandi azagaruka. ni yanuza yisanzwe. Ntabwo azagaruka vuba. N'ubundi kari kwanga mu ibisi. Yeah, bakuramo nyine buri kanya n'ubundi kari. Bashatse. Oya, match agomba kuza, ntabwo furunganya umuguzi none yaba ari ayo. Wabura furunganya ukabura na Mediane, na Mediane ugakoresha iki? Ariko se tuvanamo igitambaro. Yicarira ikiborere yigikuraho, ntabwo ari zazi ari izindi, nta cyicarire. Turakubashye, turakubashye. Uri kubona usa nkatwe. Umuntu ari kugikora. Oya, kiborere. Ni ukuntu uzana n'ubu ntabwo arakira Keti. Ekedese ntiyatashe, cyagiye yigeze asubira kwa muganga. Eh, Burya imodoka cyagiye. yaramugaruye. Yaramugaruye, naramubonye, ariko nyine wabonaga ukuntu ameze. Nawe wigeze uvuze wahita amuzana kuri match koko. Cyagiye yari cyagiye.